Muzehe Gafigi. Ikarame, muzehe. Uyu munsi ni ahantu wandangira agacupa rwose tukajya kugafiringa, ko nabonye rwose igihungu cyanjye cyari cyamaye 100 kuri riri ku mweko. Yego. Ariko hariya hepfo. Kwanjye. Kwa Nyirangarama. Kwa Nyirangarama. Acuruza urwagwa. Urwagwa ruryoshye cyane nk'urwa kera. Yego. Kabisa rakaryoshye. Ariko Fresh. Basigaye bashyiramo ngo n'ibyo bita imiseremburo. Imiseremburo se? Ubu ibyo ngibyo byose byabinda umwenge ikabyimba ikangana nk'iyadugira. Ushobora no kurara uhitwa. Mana yanje, rwose ibyo ntabwo nabikumbura rwose. Niko se baba. Niko bana, bikomere cyane. Komera, komera. Ndabona namwe muba mwaje mu binyabazungu rwose, mwaje no ku miroti nyine mukatamo. Imirode se ni ibiki? Imirode tuba twigendera. Umusaza ntashona. Amasutureti, amasutureti, amasutureti. Ntabwo ari amasutiye muvuye. Ntabwo ari yayandi bambara. Ni ibiki, mwana? Bayita Amasitereti utambikanye Niko neza. Gafigi, yewe rero Felix nava rwose Kigali rwiciye mu misingi rwose. Cyamaye nka muzehe. Rwose ntabwo Cyangwa njyewe ibi muzehe. bintu nari mbizi. Nkore ukuntu baba bambaye ubusa. Ese ko mpambaye ubusa abantu? Reba, reba n'ikabutura uri kuyangiriza. Ako se Uri ako se kuyangiriza mwana ikabutura. ureba n'ibigofero baba bambaye ko ari ibyasabaye muri byo kugura abamifuka. Uzi ko mwajya murimo muraterekera. Umva. Ako se muzehe. Nuko muzehe, aba bantu ni ibisazi. We ni ibisazi. Mwasaze mwebwe mwambaye ibyenda bya kera, wagira ngo muracyaterekera. Mwe murenya benshi, mwe murenya benshi. Kuturira amata y'umumana. Tugendere. Mwe murenya benshi. Turi za nyabingi, ibaze n'abana benshi. Abazimu. Abana benshi. Twinywera urwagwa. Oya, tugenda. Tuve kuri ziriya mbwa. Tugenda tujye kwajya ni kwande ngo akaryoshye. Kwa Nyirangarama. Kwa Nyiranjari. Kwa Nyirangarama. Oya, tugende rwose. Tugendere hariya tubave. Kwa Nyiranjari. Kora subscribe kuri Rukara TV kugira ngo rwose video zitazajya zigucika rwose. Yewe Feri, muzehe Felix. Nanjye muzehe Kabufigiri. Rwose rwose ni show. Rwose. Babyonde s'abonner. Byone byone. Ni inkunga yabo ikomeye. Umunsi mwiza, subscribe. Cyondo, umunsi mwiza ugatambuka. Cyonde s'abonner. Twese kiramenya. Twigendere tujya kwiritikura amana bimbwa.